twongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Nanone turi kumwe n'umuryango wa Yera, ni ka kanya keza ko tugiye kumvamo ijambo ry'Imana, cyane cyane ko ari umuryango wivuga butumwa rihembura imitima mu gihe gisa nk'iki. Turashaka kugira ngo n'ubundi tuganire ku ijambo rifite insanganyamatsiko ivuga ngo byuka urye, kuko urugendo rukiri rurerure. Tukaba rero turi kumwe n'umutumirwa wacu Imana yadutemyeho uyu munsi, akaba rero ugiye kubaganiriza kuri iryo jambo ry'Imana. Reka n'ubundi tumuhe karibu abibwire, n'umuntu mukuru reka abibwire rero amuvuga. Turabakiriye. Murakoze. Jyewe ndi Pastor Antoine Rutayisire w'itorero Anglikani ry'u Rwanda muri Paruwasi ya Remera, Diyoseze ya Kigali aho bita ku Giporoso. Ndabasuhuje mwese. Pastor rero twabatumiye kugira ngo mutubwire ku nsanganyamatsiko y'iri jambo twabonye mu bami ba mbere igice cya 19. Twakazisomye cyose, ariko twifashishije umurongo wa 5 kugera kwa 8, twagira ngo mugire icyo mutuganiriza mu gihe gisa nk'iki cyo guhumuriza imitima umuryango abatumiye n'umuryango w'ivugabutumwa rihembura imitima Ayera. Tukaba turi kumwe na Pastor Chantal. Karibu rero mutuganirize ku ijambo ry'Imana. Urakoze Chantal. Reka ngira ngo tubanze dusome amagambo make muri icyo gice kugira ngo abantu bashobore kubyumva neza. Abami ba mbere igice cya 19 ndahereka ku murongo wa mbere, kuko niko bituma abantu n'abatamenyereye Bibiliya n'abatamenyereye iki gice bashobora kubyumva neza. Ngo nuko Ahabu atekerereza Yezebeli ibyo Eliya yakoze byose, kandi nuko yicishije abahanuzi bose inkota. Yezebeli ahera ko atuma intumwa kuri Eliya aramubwira ati, ubugingo bwawe ntabuhwanya n'ubwabo ejo nk'iki gihe Imana zizabimpore ndetse bikabije. Eliya abyumvise atyo arahaguruka arahunga ngo yikize ajya i Barisheba y'i Buyuda, bariho asiga umugaragu we. Ariko agenda wenyine urugendo rw'umunsi umwe mu ishyamba, ahageze yicara munsi y'igiti cy'umurotemu yisabira gupfa ati, Uwiteka ndabirambiwe, icyabimara ni uko waba wakuraho ubugingo bwanjye, kuko ntaruta ba sogokuruza ubwiza. Nuko yiryamira munsi y'icyo giti cy'umurotemu arasinzira. Agisinziriye marayika araza amukoraho aramubwira ati, byuka urye. Arakanguka abona umutsima utaze ku makara n'agacuma k'amazi biri ku musego we, ararya aranywa arongera ariryamira. Marayika w'Uwiteka aragaruka ubwa kabiri amukoraho aramubwira ati, byuka urye, kuko urugendo ari runini rugukomereye. Nuko arabyuka ararya aranywa, iyo nda yigendera iminsi 40 n'amajoro 40, agera i Horebu ku musozi w'Imana. Ageze yinjira mu buvumo agumamo. Iri ni ijambo ryiza cyane, kubera ko riduha ibintu bigera nko kuri bitatu umukristo wese agomba kwitaho. Icya mbere tubona ni uko uyu mukozi w'Imana Eliya yari yakoze umurimo ukomeye cyane. Yari yakoze umurimo ukomeye kuko yari yarigeze guteza amapfa amara imyaka 3 n'igice imvura itagwa. Noneho igihe kigeze, Imana iramubwira ngo subirayo, kuko ngiye kugusha imvura muri Isirayeli. Eliya araza ahangana n'abahanuzi ba Bayali n'abahashera, bari na benshi cyane kubera yuko bageraga kuri 850 wari wenyine. Umunsi wose arasenga, umuriro uramanuka, arangije arasenga, imvura iragwa, arangije aracebura, asiga amafarasi ya Ahabu. Bikubwira ngo iki kibazo, iri terabwoba rya Yezebeli ryamusanze n'ubundi ananiwe mu buryo bwose. Ryasanze ananiwe mu buryo bw'umubiri, kuko yari yakoze umunsi wose. Risangana ananiwe mu buryo bw'amarangamutima, kubera ko yari ari wenyine. Risanga ndetse afitemo n'intege, yakoresheje imbaraga nyinshi mu buryo bw'umwuka. Hanyuma arangije Yezebeli amutuma aramubwira ngo, ejo ubugingo bwawe ntabuhwanya n'ubwabo bahanuzi, igihe nk'iki Imana zizabimpore ndetse bikabije. Noneho Eliya acika intege ahungira mu ishyamba ngo yicara munsi y'igiti cy'umurotemu yisabira gupfa. Aha rero marayika kugira ngo amubwire ngo, haguruka urye, kuko urugendo ari rurerure. Icya mbere yabanje kubakira kuri icyo kintu, yamusanze atentebutse, yamusanze ananiwe kandi acitse intege. Aramubwira ngo, noneho haguruka urye, usubiremo imbaraga, kubera yuko urugendo ari rurerure. Ikintu kigaragara, baratubwira ngo icyo gihe ngo Eliya yarabyutse
afata umutsima ararya afata amazi aranywa arangije iryamira arasinzira nta gusenga nta gushima imana nta mbese ikigaragara nuko Eliya yarananiwe mu buryo bwose bubaho arananiwe mu buryo bw'umubiri arananiwe mu buryo bw'amarangamutima ari wenyine arananiwe no mu buryo bw'umwuka icyarimo gusaba imana no kwipfira hanyuma ubwa kabiri marayika aragaruka arambwira ngo Eliya haguruka urye kuko icya mbere urugendo ufite ni rurerure icya kabiri urananiwe kandi ugomba kurya icyo gihe ubwo ngo yaragurutse ngo ararya ngo yandayigendera iminsi 40 n'amajoro 40 agere Horebu ku musozi w'Imana rero ngira ngo ni umwanya twakuramo amasomo akomeye cyane ku mukristo wese kuko twese bihe nk'ibi tuzabinyuramo uzahura n'ibibazo uzanyura mu kazi uhure ni unanirwe uzagera mu bibazo bikugoye unanirwe uzagenda n'urugendo rw'ubukristo unanirwe kubera ko uru rugendo tugenda nta muntu n'umwe ubuzi ibyo azahuriramo kandi nta n'umuntu n'umwe uzi igihe azamara arimo kurugenda iteka ryose rero Imana ihora ihamagara abantu bayo ikabwira ngo ni mubyuke murye kuko urugendo mufite kuri iyi si ari rurerure kandi ruriho ibirushya byinshi iki rero ni ikintu gikomeye cyane buri muntu wese agomba gutekerezaho agatekereza kuri iri jambo marayika yabwiye Eliya amubwira ngo byukurye kuko urugendo ari rurerure wenda wowe urimo kumva iki kiganiro ushobora kubunaniwe mu buryo bw'umubiri Imana yacu ni Imana yita ku buzima bwacu bwose iyo unaniwe mu buryo bw'umubiri Imana irakubwira ngo fata umwanya uryame uruhuke nurangiza urye uruhuke usubiremo imbaraga kuko ibi biryo Eliya yariye nubwo kenshi rimwe na rimwe twebwe tubifata mu buryo bw'umwuka byari ibiryo by'umubiri ariko byamwongereye imbaraga ko yagiye gufata ibindi by'umwuka ihorebo ariko ni igishushanyo cyiza ushobora kubunaniwe mu buryo bw'amarangamutima ufite ibibazo umazemo iminsi wabishakiye umuti wabishakiye ibisubizo ntiwabona ibisubizo byabyo nanone Imana irakubwira ngo haguruka urye kuko urugendo ari rurerure cyane ushobora no kuba no muri uru rugendo rwo mu buryo bw'umwuka usigaye yumva waracogoye kumva nta mbaraga wajya gusenga wajya guririmba noneho muri kino gihe cya coronavirus ho byabaye ibindi kubera ko abantu benshi ntibagiterana aho wajya gukura imbaraga wenda ntugishobora no kujya kuko n'insengero zimwe na zimwe ntizirakingura ugasanga rero abantu benshi iri ni ijambo ryagombye kubasubizamo imbaraga ribabwira ngo rega nta wuzi igihe uru rugendo ruzamara haguruka urye kuko urugendo rwawe ruracyari rurerure iki rero wenda twakwibaza ibibazo byinshi nabigenza nte narigiki natungwa n'iki ariko reka nsabe buri muntu wese wumva acogoye muri uru rugendo wumva ananiwe muri uru rugendo wumva arambiwe mu rugendo urwo ari rwose urimo kugenda wibuke ko aya magambo ari muri Bibiliya kandi amagambo marayika yabwiye Eliya ni Imana itubwira n'uyu munsi ngo byukurye ngo kuko urugendo ari rurerure reka wenda ngarukiriza ahangaha hanyuma dutangire kuganira ni ibiki umuntu yarya cyangwa ni gute umuntu yarya Imana iba umugisha nk'abaduteze amatwi rero bamaze kumva n'iryo jambo nanjye hari ikibazo na nibajije numva ko nabariza n'abandi turi mu minsi nyine tubona ko turi mu minsi ya nyuma kandi biri kuvugwa n'ibimenyetso byo kugaruka k'umwami wacu Yesu turabibona koko ko biri ha bigaragara byatwegereye kandi n'iki cyorezo cya coronavirus nacyo turabona ko giciye abantu intege aha rero umukristo arabaza ati mbese nabigenza nte niki narya nakwifata nte nako kabazo nagira ngo numve musubize nk'umuntu waba afite icyo kibazo narya iki nabigenza gute kugira ngo mu by'ukuri nkomeze ngire imbaraga nkomeze urugendo nk'uko Eliya Imana yabimubwiye murakoze cyane iki ni ikibazo cyiza kubera yuko nk'uko nabivugaga muri ubu butumwa ibiryo bya mbere abantu benshi buriya iyo unaniwe mu buryo bw'umubiri reka bariho mpera muri uru rugendo tugenda no kwita ku mibiri yacu nabyo ni ikintu cyo mu mwuka kubera yuko Imana irakubwira ngo niba unaniwe jya uruhuka niba ushonje ujye urya kugira ngo urinde uyu mubiri kuko ni urusengero rw'umwuka ariko abantu benshi icyo ngicyo cyo ntabwo bagifiteho ikibazo kereka wenda nk'abakene n'abashonje n'abarwayi abenshi kurya rwose bararya ubwo nabonye muri corona wagira ngo nayo barayiriye kukubona abantu benshi barabyibushye ariko ikibazo gikomeye cyane tugira ni ukuvuga ngo muri uru rugendo rwo mu mwuka muri zino ntambara zo mu mwuka duhura nazo
tuza amafunguro yacu azaba yashye. Reka nyashyire mu byiciro bitatu. Icya mbere, Yesu yigeze kwigisha aravuga ngo nige mugati w'ubuzima. Ikintu cya mbere kizadukomeza mu ntambara zose muri runo rugendo ni ukugenda dutumbiriye Yesu. Uwanditse urwandiko rw'Abaheburayo yanditse ku batubanjirije barangije urugendo aravuga ngo abo bose bapfuye bakizera. Ngo ariko ngo barebaga ngo imbere ngo bakabona gakondo ngo bakayifuza. Noneho akarangiza avuga ngo ubwo dukikijwe n'igicu cy'abahamya bangana batyo. Ni ku gice cya 12 cy'Abaheburayo kivuga uhereye ku murongo wa mbere. Ngo noneho ngo twiyambure ibituremerera byose. Ngo ni icyaha gishobora kutwizingiraho vuba. Ngo dusiganirwe aho dutegekwa ngo dutumbire Yesu wenyine. Ngo uwo nguwo ngo niwe banze ryo kwizera kwacu kandi niwe gusohoza rwose. Icyo ngira ngo ni ikintu dushobora gutekerezaho cyane ifunguro ryacu rya mbere, kuko Yesu yaravuze ngo niwe mugati w'ubuzima ndetse ahandi niwe mazi y'ubuzima. Yigeze kubwira abantu bari bamuteze amatwi arabwira ngo umuntu nagira inyota aza aho ndi anywe, ngo kuko unyizera wese ngo imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye. Muri uru rugendo tugendamo ifunguro ryacu rya mbere rizadukomeza no gutumbira Yesu ndetse akanatwizeza n'ikindi kintu gikomeye cyane muri urwo rugendo, aravuga ngo nige nzira n'ukuri n'ubugingo. So dufite inzira niwe ndetse ni nawe ntego y'urugendo rwacu, kuko tugenda dutumbiriye Yesu ngo niwe banze ryo kwizera kwacu kandi no gusohoza kose. Icyo ni ikintu cya mbere. Ikintu cya mbere kizadutunga muri uru rugendo no gutumbira Yesu, kuko icyo nicyo kizatuma bitumarira ibintu bitatu. Gutumbira Yesu icya mbere bituma udacika intege. Kubera iki? Biturinda ibyaha. Ntabwo ushobora kujya mu byaha kandi uzi ko Yesu akureba. Icya kabiri bitumara biturinda ubwoba. Niyo ubwoba butangiye kuba bwinshi, tumera nka Dawidi yaririmbye Zaburi ya 23 akavuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye. Icya mbere ngo niyo nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, ngo inkoni ye n'inshyimbo ye birampumuriza. Icyo rero nicyo kintu cya mbere kizadukomeza. Icya kabiri kigomba kudutunga muri uru rugendo ni ijambo ry'Imana, kubera ko iri jambo ni umutsima w'ubugingo. Iri jambo niho dusangamo amasezerano y'Imana. Iri jambo niho dusangamo iby'Imana yavuze byose. Niryo rizadutunga muri urugendo, kuko niryo riduhumuriza. Kandi ni nayo mpamvu burya na Bibiliya irabihuza ikavuga ngo Yesu bamwita jambo, n'ahandi akavuga ngo iri jambo niryo rimpamya. Iri jambo niryo ridufasha kumutumbira. Iri jambo niryo ridufasha kumenya amasezerano. Iri jambo niryo ridukomeza. Hanyuma icya gatatu kizadukomeza muri uru rugendo bikatubera igitsi ku mutima bikadukomeza ni umwuka wera, kuko Yesu yaratubwiye ngo muzahabwa imbaraga umwuka wera nabazaho. Ibi rero bikubwira ngo umukristo ushaka gukomera muri uru rugendo natumbire Yesu, avugane na Yesu mu buryo bwo gusenga, ahishurirwe ibya Yesu mu buryo bwo gusoma ijambo ry'Imana. Ariko narangiza asoma ijambo agendere ku masezerano, narangiza muri byose ayoborwe n'umwuka. Ibyo ni ibintu bitatu bizakomeza umukristo wese mu bihe byose. Ufite ibyo bintu bitatu, ndaza kongeraho n'ibindi wenda, ariko ibyo ngibyo nibyo by'ingenzi. Kandi kabaza ro pastor, ha dukomeje iyo tugeje ku mwaka wa 15 hari abantu tubona ngo aramubwira ngo subira inyuma. Noneho umuntu yakubaza ese kuki hari uwo yamubwiye ngo Imana yamubwiye ngo nasubire inyuma, ibyo bishatse kuvuga iki nko ku mukristo? Natwe hari aho bidusaba yuko umukristo yagera igihe akerotera agasubira inyuma. Mwabwira abatwumva impamvu Uwiteka amubwiye ati subira inyuma kugira ngo natwe? Ahubwo icyo ni ikibazo cyiza nanone, kubera ko buriya ntabwo abantu bajya bumva neza impamvu Imana yamubwiye ngo subira iyo wavuye. Nta nubwo Imana urumva ubundi Eliya Imana yari yaramuhamagariye umurimo, noneho Yezebeli amuteye ubwoba umurimo awuvamo arawuta. Kandi si Imana yari imubwiye ngo awute, arawuta gusa kubera ko ibyago bibaye byinshi, akaga kabaye kenshi, ubukene bubaye bwinshi, igiterabwoba ribaye ryinshi, abivamo aragenda ajya aho Imana itamutumye. Ariko umugisha Eliya yagize aho guhungira ku bana b'abantu yahungiye ku Uwiteka, ajya i Horebu ku musozi w'Imana, aragenda aho kugira ngo yiyahure nka Yuda, abwira Imana ati nyiyicira. Aho kuzicwa na Yezebeli, ndaje aho uri wunyicira. Imana iramubwira ati nta gahunda afite yo kukwica. Yezebeli ngiye kumwica kuko Imana yamuhaye, yaramubwiye ngo subira mu kazi, subira mu byo nagutegetse gukora, subirayo, genda usubire mu kazi. Ariko
imuhindurira imikorere imuhindurira imikorere ndetse ni isomo rikomeye cyane dukwiye kwiga natwe kubera ko mu gihe nk'iki cya coronavirus abapastori benshi babaye nka Eliya neza neza barashoberwa ayoberwa icyakora mu gihe nk'iki ngiki uwo wabyibutse kare agahungira ku Uwiteka Imana yamweretse icyakora mu gihe nk'iki kuko Eliya Imana yarambwiye ngo oya Yezebeli arahari ndabizi iterabwoba rya Yezebeli arahari ndabizi ariko subira inyuma ugende nkwereke uburyo ugiye gukora bundi bushya icyambere umva ibyo yamubwiye ibintu bitatu yarambwiye ngo genda wimike Elisa mwene Shafati wa Beri Mehora abo umuhanuzi mu kimbo cyawe nurangiza ugende wimike Yehu abo umwami Isamariya nurangiza ugende wimike Hazayeli Damasiko abo umwami wa Damasiko ngo uwo Yehu atazica Hazayeli azamwica uwo ngo atazica Elisa azamwica kubera iki kubera ko uriya muryango wa mutera ubwo wa Ahabu wari ugiye kurimbuka barimbuwe na Yehu abasigaye bicwa na Hazayeli abandi sinzi ko hari nabo Elisa yishe kubera ko we nta nabo tubona batubwira yishe rero bikwereka ngo Imana yarebye akaga arimo areba ibihe bikomeye arimo imuhindurira imikorere uzi icyo Eliya yagiye gukora wari kubyumva ariko bateriya bamukuye mu kazi Elisa agiye kumusimbura w'umuhanuzi ariko Imana yamukoreye ibintu bibiri bikomeye yagiye gushinga amashuri y'abana b'abahanuzi amaze kubatoza Imana yamubwira ngo noneho ngwino nkuye ahubwo igihembo kirenzeho nkujyane mu ijuru udapfuye hano rero uriya mwana kumubwira ngo subira inyuma yaramubwira ngo haguruka usubire mu murimo ushubijwemo imbaraga haguruka usubire mu murimo icyo ngira ngo nicyo buri mukristo wese akeneye kumva ushubijwemo imbaraga haguruka usubire mu murimo kuko hano ku isi uru rugendo rwacu ntabwo ari transit turimo dutegereje indege tujyana mu ijuru turi ku kazi turi mu muhamagaro turi mu murimo w'Uwiteka iyi Imana imaze kugusubizamo imbaraga irakubwira ngo subira iyo wavuye usubire mu murimo naguhamagariye ni ko Imana ni ko Yesu yabwiye Petero yarambwiye ngo Petero ngo nabonye Satani amanuka ngo kandi yabasabye ngo ariko numara gukomera ngo uzakomeze abandi bikubwira ngo iteka ryose Imana iduhamagarira gusubizwamo imbaraga twamara gusubizwamo imbaraga tugasubira mu murimo niyo mpamvu Imana yambwiye ngo subira iyo wavuye subira mu kazi naguhaye subira gukora genda wimike Elisa genda wimike Hazayeli genda wimike Yehu ukomeze umurimo naguhaye utunganye igihugu tubonye rero yuko Eliya yasubiye inyuma agakora imirimo ikomeye bidusanga natwe mu gihe nk'iki tubona twacitse intege abakozi b'Imana bacitse intege ariko Imana iradusaba ngo nidusubire inyuma ku isoko twongere tuvome imbaraga zibasha kutubashisha guhangana n'ibi bihe tugezemo reka rero dusabe n'ubundi pasta masaha yacu ageze ku musozo n'ubundi akomeza ahumurize abashumba akomeza ahumurize intama zasubira inyuma kugira ngo nabo bongere basubire inyuma bavome ku mbaraga z'Imana gira icyo wongera ubabwiraho pasta kugira ngo dusoze reka ngira ngo dusoze turebe amasomo akomeye dushobora kuvanamo hano ibihe nk'ibi ngibi Eliya yari arimo kunyuramo ibihe by'urucantege bizahoraho kuko burya intwari ikomeye ya mbere ya Satani Eliya yari yashoboye guhangana n'abahanuzi ba Bayali n'abashera hangana n'inzara ariko hari intwaro ikomeye n'ubu igishobora gukoza ibimana ikintu cyitwa urucantege urucantege rero ikintu cya mbere twakwigira kuri Eliya iyo urucantege ruje number one egera Imana uhungira ku Uwiteka buriya Eliya iyo aduhungire Horebu ku musozi w'Imana ntabwo yari guhangana n'urucantege icya kabiri nubona urucantege ruje tumbira Yesu kuko niwe funguro ryacu niwe mugati w'ubuzima ni nawe soko y'imigezi y'amazi y'ubugingo jya mu ijambo ry'Imana uturemo uzakuramo amasezerano azaguhumuriza ariko nanone utegereza imbaraga z'umwuka kuko umwuka wera niwe utwambika imbaraga hanyuma nibirangira nitumara gusubiramo imbaraga dusubire mu murimo dukorera umwami wacu ko ntabwo Yesu yigeze adusezeranya ko tutazahura n'ibibazo ntabwo yigeze adusezeranya ko tuzahura n'urucantege ntabwo yigeze adusezeranya ko tutazahura n'uburwayi cyangwa n'ubukene cyangwa no gufungirwa insengero nk'uko byabaye cyangwa n'uburwayi icyo yatubwiye ni kimwe nzaba ndi kumwe nawe icyo yatubwiye ni ikindi tuzahabwa imbaraga umwuka wera natuzaho nagira ngo rero dusenge Imana buri muntu wese wumva agacitse intege anyure muri iyo nzira utumbire Yesu aragusubizamo imbaraga uture mu ijambo rye rizagusubizamo imbaraga ushake ushimikire kuzura umwuka uzakora umurimo w'Imana mu mbaraga nke hanyuma niturangiza tuhaguruke dusubire mu murimo w'Imana uko byabimeze kose dusenge Imana turagushimye Mana yacu reka umuntu wese uri bwumvira ijambo
imbaraga z'umwuka wera zimuzeho mu buryo budasanzwe. Reka warucitse intege kubera uburwayi, warucitse intege kubera ibibazo arimo kunyuramo bimugoye, warucitse intege kubera ubukene, warucitse intege kubera ibihe turimo kunyuramo, uwumvaga yihebye kubera impamvu imwe cyangwa iyindi, ahungire kuri wowe, kuko ni wowe buhungiro bukomeye cyane. Kandi asenze ngo imbaraga z'umwuka wera zimuzeho, zimuzeho cyane kugira ngo namara gusubizwamo imbaraga ashobore kujya gukora umurimo wawe nk'uko wari umuhamagarishye. Utange umugisha ku bwoko bwawe, tuguhe icyubahiro, dushyire hejuru izina ryawe, kandi abantu bawe banezerwe muri iki kiganiro mu izina ryawe, Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Amen. Amen.